La police est bien une famille. Ni famille abakinnyi bayo turaziranye ndumva ari ugukomerezaho no gukomerezaho uko urebye nta gihe kinini cyari gishize nyivuyemo n'abakinnyi benshi turaziranye ntago bigoranye cyane ya urebye ntago ari bibi amanota ntago ari menshi urebye ikipe ya mbere ahiri naho ubungubu bahagaze ntago ari bibi urebye no gukora gusa tuno gukora gusa tugashira hamwe cyiza no kwakinyi police ifite ni beza ni bakuru no gushira hamwe gusa birashoboka bitandukanye n'umwaka ushize urebye iyo ngo yano police iri ntago ari bibi birashoboka cyane ariko ntago ari amagambo no gukora yo wakoze neza ndibaza ko bishoboka kuba ko na urebye abantu nyine babona ko ari bibi cyane ariko njyewe ku bwanjye nk'umukinnyi ntabwo amanota 9 ari menshi ya urumva icyo umutoza yahise agusaba ni ugukora cyane ko wenda banakuzi ntabwo yari kunshaka ngo nyinire polisi atari nakina nziho namufasha ikiba gisigaye ni njyewe ko icyizero cyaba yakimaye kuba aba yanekereje kunzana muri ekipe atoza ikiba gisigaye ni njyewe kugira ngo mupruve mwereke ko atibeshe nasinye umwaka umwe ariko ni njyewe nabishatse kugaruka buriya hari impamvu zanjye ku giti cyanjye zatumye mfata icyo cyemezo cyo kugaruka urebye nayo mfite na ekipe yari anajyamo yindi yashakaga yewe n'ahandi ariko numvishe tu nshaka gukina amezi mu rugo ya ubuzima bw'umupira nawo hanze ntago byoroshe nk'uko abantu nyine baba babikeka ni ahantu uri wenyine ni ahantu nyine uba ugomba kwirwanira ukirengagiza buri kimwe cyose kuko n'ubundi buri wenyine niyo mpamvu nkubwira ati ni ubuzima bugoye burya mu rugo ni mu rugo ku bwanjye urebye birakwigisha nyine no muri kariyeri yawe no gutera kuba watera imbere kuba wamenya ese nsubiye hariya ngiye hariya byaba bimeze bite ndumva ari ibintu nyine bigufasha iyo ugiye gukina hanze mentalite irahinduka ibyo avuga ni ukuri kuko gukina hanze bisaba kwihangana bisaba gufunga umwuka biba bikomeye ibyo yavuze ntago najya ku ruhande rwabyo akenshi aba ari byo akenshi umupira ubukina umupira wawe ni iki nicyo ariko kwihangana biragorana bitewe na situasiyo burimo biba bitandukanye no mu rugo akenshi usangayo mwatsinzwe match imwe ebyiri eshatu ko ntabwo ikipe ihora itsinda ndibaza ko abakinnyi benshi bo mu Rwanda batajya mu makipe ari high level usanga ajya mu kipe nyine iri kuri nivo itari muri iyo shampiyona itari hejuru ariko iri mu cyiciro cya mbere ariko itari hejuru mu za mbere so usanga bigorana rero kugira ngo iyo kipe ibe yatsinda match ebyiri zikurikiranyije urumva pressure ujyaho ntabwo biba byoroshye nabitekereje ariko buriya ni igihe kiba kitaragera gusa nabitekerejeho hari n'igihe byari bigiye kuba ariko aba ari gahunda z'Imana biragoye kubivuga ariko iyo urebye nka mukura usanga ariyo ekipe yamaye yanshize kuri nivo yanjye kuko navuye muri mukura njya sigari nguzemo gatoya ariko sinayikiniye mpita njya muri APR
ariko urumva ni ibintu byiza nakoze muri mukura ku bwanje nubwo naciye muri interseri nkaca no muri Kiyovu mukura ishobora kuba ariyo yatumye nyine mba umuhajiri icyo gihe nabaye top scorer muri mukura ndumva mukura ariyo kipe yatumye ingera hangangeze n'icyizere nifitiye ya ikipe y'igihugu ifite byayo ntabwo ndivugeho cyane ko ikipe y'igihugu ifite abakinnyi benshi so biterwa na coach ibyo yifuza maybe coach ashobora kumbona akabona wenda umukinnyi dukina ku mwanya umwe niwe uri buze kuba rimeze neza kundusha ugasanga wenda umunsi wenda nakinnye mace bitewe n'ibyo ashaka ejo agashira mu ndi mwaza gusimbura so Kocha ni wewe udesida ariko ku giti cyanjye nagirimo nabihinduraho uko ni ikipe y'igihugu ugomba ku iyo banaguhamagaye nabyo ni uko utari mubi ntago byigeze bimbaho ko nareka umupira kuko umupira ntago navuga ngo wenda baramvunye cyane ariko ntago wananyoroheye aho amahirwe nagize nuko natangiye gukina umupira muri n'abakinnyi bakuru ngira experience yo kwihangana kuko nagiye muri interseri irimo abanaganda abed murenda abakinnyi benshi so igihe bamahezagiye minota 10-15 ngiye kubwanye numva gihagije so igihe nanjye nagiye muri za Kiyovu urumva tena narongiye muramo na ba Jabir muramo n'abakinnyi bakomeye ari byagiye bimfasha guhitanya muri mukura mitanzamukira urumva ntago bimupira ntago byari bibi ko ku buryo natekereza gutyo ni byinshi ntago umuntu yabivuga ngo abirangize ariko umupira n'ubuzima kuri njyewe so wamaye buri kimwe njye nifuzaga so urumva ko ndawuba ya urebye nago navuga ko indoto zanjye ndazigeraho neza kuko buri muntu wese umunsi nubwo abantu bayenda harimo abanza ariko ndifuza ku nanjye kujya kuri high level nkava aho ndi nkajya ahandi so icyo gihe kwa kubwa vigure ndibaza ko numvaga ko nzaba umukinnyi ukomeye numvaga ko nzaba umukinnyi ukomeye ariko ntabwo nabikundaga cyane ariko numva nzakina umupira cyane ko nari mfite na ba grand frère bakina umupira byaramotivaga akenshi family umupira ni wowe navuga ko wadutunze twese akenshi urebye numva ko nakoze nk'amakosa cyangwa nagize matchi nziza barambwira ugomba gukosora ibingibi so ni bakuru banjye n'abasista barambwira na mukecuru yambwira nubwo atabizi neza ariko yambwira ati uyu munsi ntago kabisa wari umeze neza sinzi ikibazo wagize ariko ni byiza nka mukecuru utazi n'umupira cyane yakubwiye so ugomba ku kwitekerezaho urebye umuntu ntago aba akuzi hari ibyo abona mu kibuga nyine utamubuza umuntu kuvuga wenda uri umufana afite ibyo yifuza ariko ku bwanjye ntago njye mbyemera ariko ntago wabuze umuntu kuvuga ibyo yumva ashaka kuko nuvuga ngo njye nshobora kurakara mu kibuga no hanze bararakara ni ibintu bisanzwe na hariya mu Bwongereza twese tureba matchi zo mu Bwongereza nubwo dukina umupira umuntu ararakara akaba mwashwana ni ibintu bisanzwe mu kibuga kanswe n'amaraso aba yashushe so ni ibintu rero abantu bo hanze bareba umupira bo bareba ibyabo ariko nibaza ko mu kibuga nk'umuntu wakinnye football ntabwo atinda ku ngo umuntu yashwanye kuko n'ibintu bisanzwe
biriya ni ibintu bibaho ntago umuntu aba nabitekereje ariko ni ibintu bibaho gusa nuko nyine sinzi uko mu twebwe nyine tubifata abafana b'ikipe y'igihugu ariko umuntu warebye football warebye iriya match ngiye umupira ni undisha ukuguru kwanjye niko kundisha so ntago uriya muntu nari kumwihorera kuko ni ibintu byari byahereye imbere ibintu byari byahereye imbere ni ibintu bari bagambiriye so urumva byarandakaje kuba ko byari byahereye imbere so ahubwo keretse uvuze nyuma ukuntu byakomeje ko numvaga ko ntago numva ko byagera hariya mu kibuga aho byageze nyine intambara ikaba intambara ariko ntago byari ibintu nagambiriye so ndumva byarangiye kuko nasaba imbabazi nk'umuntu nta muntu udakosa kandi gusaba imbabazi ni ibintu byoroshye ibintu byoroshye cyane nubwo abantu benshi badakunda gusaba imbabazi ariko bisaba imbabazi uri intwari yara umupira ni amahirwe umupira ushobora kuba ufite imana ariko nta mahirwe ufite umupira ni amahirwe ariko mbere y'ibyo byose discipline niyo ya mbere mu mupira udafite discipline biragorana kugira ngo ube umukinnyi ukomeye ya umunsi wanjye iyo navuye nko mu myitozo ndagenda mu rugo nkaryama niba wenda numva mfite akagufu nkaba nasura inshuti zanjye cyangwa nkicara mu rugo nkareba filime na famiye ndumva umunsi wanjye ari gutyo bumeze njyewe nkunda kurya umuceri n'ibishyimbo n'isosi y'inyama aho yahita ari inyama ntabwo byagorana bigomba kuba iriho inyama